reka tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza abakunzi ba iSport yariyo Isimbi Sport ni umwanya kugira ngo tubagezeho ikiganiro cy'imikino ubu tujye guhera mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yabatarengeje imyaka 23 akaba ari Amavubi y'abagore uru ni urutonde rw'abahamagawe mu ikipe y'igihugu y'abatarengeje imyaka 23 akaba ari abagore abahamagawe baturutse mu makipe atandukanye ariyo Apaere AS Kigali Bugesera haza Fatima Woman Football Club Inyemera haza Kamonyi haza na Rayo Sport urutonde rero aho turuhere duhere ku bakinnyi babiri bahamagawe muri ikipe ya Apaere Mutuyimana Elizabeth Uzayisenga Lydia abona bo muri Apaere hari nabahamagawe bo muri AS Kigali Ndakimana Angeline hamagarwa w'amahoro Diane Maniraguha Ruize, Nibagwire Sifa Gloria, Usaneza Zawadi, Kaitesi Arodia, Nibagwire Liberata, Bugesera hahamagawe umwe, Dukuzumuremyi Yvonne, hamagarwa n'abandi bo muri Fatima Woman Football Club, Muziranenge Irera, Mukahirwa Providence, Nzayituriki Eliminate, Umwari Wase Duja na Irumva Delphine uzwi ku izina rya Inyume. Hari n'undi bahamagaye nawe mu ikipe ya Inyemera Women Football Club tugiri wacu Leonci noneho hari nabahamagaye muri Kamonyi Women Football Club Abimana Jamila Umuhoza Everine Ishimwe Mizero Everine nabandi bahamagawe nabo muri Rayo Sport Women Football Club hahamagawe uwo bita Mukantaganira Joseline Uwase Andorsen Mukeshimana Dorote Karimba Alice Umuhoza Angelique Imanizabayo Florence kuri telefone twavuganye n'umwe mu bakinnyi bakinira ikipe ya Fatima Woman Football Club agira byinshi atugezaho reka tugusoze twifurize ibihe byiza umwari wa Seduja murakoze cyane mu byiza muravugana na iSport meze neza meze neza dufite amakuru yuko uri umwe mu bakinnyi bahamagawe mu ikipe y'igihugu Amavubi ibyo ni ukuri Ewe ni ukuri ubu narahamagaye nagiriwe icyizere yewe wagiriwe icyizere ibi ni byiza cyane nibyo kwishimirwa ubusanzwe Duja ni muntu ki Duja usanzwe ni umuntu w'umusiporutifu cyane ubikunda cyane yego wabikuriyemo wabigize umwuga Kuri isaha Duja ubarizwa mu yihe kipe kuri iyo saha ndi mukinnyi waturutse Fatima ariko amasezerano yanjye ubu yararangiye ndi umukinnyi uri free agent muri Fatima Woman Football Club yego ubu ngubu rero wahamagawe wagiriwe icyizere mu ikipe y'igihugu y'Amavubi yabatarengeje imyaka 25 ubusanzwe wakinaga ku mwanya wa kangahe muri Fatima Woman Football Club ubusanzwe muri Fatima nakinaga ku 8 cyangwa se ku 10 byaterwaga n'uburyo umutoza wifuza kumenyesha cyangwa se na match dufite akaba yagukinisha ku 8 cyangwa 10 kuba waragiriwe icyizere wabyakiriye ute ni ikintu nishimiye cyane cyane birenze ko n'umuntu abitekereza kuko buri wese akina avuze kujya mu ikipe y'igihugu rero kumpamagara bivuze ko ndi muri bamwe beza mu gihugu yego kandi babonye ko yatanga umusaruro mu ikipe y'igihugu rero ni ibintu na motivasiyo cyane ni nacyo dukora kugira ngo turi mu makire byacu kugira ngo duhamagarwe rero ni ibintu nakiriye cyane cyane ariko ni ibintu bivuga bisobanura ngo ni ikintu wishimiye kuba uri mu ikipe y'igihugu y'abagore y'Amavubi y'abatarengeje imyaka 23
Hari ikindi kintu twakubaza, tusubiye inyuma gato umupira w'amaguru kugira ngo uze uri nk'umuntu w'umukobwa wabihisemo cyangwa se ni ibintu byakugwiririye cyangwa hari aho ukomora mu bantu bo mu muryango wanyu kuba byaratumye nibura ushobora gukurikira umupira w'amaguru kanawe ukunduka wikina? Njye ni ibintu nakuze natangiye kumenya ubwenge mbikora, numva ari ibintu ari ukwishima no gukina wishimisha, nirirwa nkinana n'abahungu muri karitsiye, numva nyine ari ibintu nyine nkora numva biranejeje, ariko ntabwo nzi ko sinzi ko abona amakipe nibyo, ntabwo nzi kuko nari nkiri umwana, ariko umuntu umwe arambona wakinaga umupira nyine mu bakobwa arangije aravuga ati ariko waza guhindura abwira koca agushyire mu ikipe yacu y'ikigo, sinzi ko habaho amayikipe y'abakobwa. Ndangije umunsi umwe araza bansanga ku ishuri barambwira ati tujye mu myitozo, hasi imyitozo kuko njye numvaga ari ugukina, numvaga nyine ngiye kwikina umupira, ndagenda ndakina mbona bya bintu nyine mbona noneho urumva nakinaga mu bahungu bikambona abo bagenzi banjye b'abakobwa biranampira, noneho ntangira kubikunda cyane kuko nawe ndi muri primaire. Hirya muri segonderi famiye yanjye ufite musaza wanjye yaravuze ati ko mwagiye gukina i Rwamagana, twari dutuye hafi n'ishuri tujya gukina ibintu by'ama interiskolere, noneho ubwo ajya kumva ngo nageze i Rwamagana. Ok, arangije avuga ati nzakujyana, hari amakipe y'abagore nzakujyana niba ubishoboye koko umujyane bagukoreshe tesite, niba ubishobora ubwo bazagufasha. Ndavuga nta kibazo, njyana muri Kigali. Hageze nakirwa na koca Grace, yego arangije ankoresha tesite, ahubwo umwana arabizi cyane, afite sipide, afite ubushake n'izi imbaraga, ari nkeya imbaraga tuzazishaka, ariko umupira afite ku myaka ye azamenya umupira cyane. Arambwira ati umwana nta kibazo ndamwakiriye, ubwo nzamutoza niturangiza azavamo umukinnyi. Nasanze abandi bakuru banze umupira ku rwego rwo hejuru, ndavuga siko bya bintu biba bikomeye ko niyo nashatse kumubwira ati nsubizayo, ntago bariya nakina nabo bariya bari ku rwego rurenze, ariko kubera ya motivasiyo y'umutoza akavuga ati wabishobora, ndavuga wayi kuko inge ntabikora se ngo nanjye nzaba umukinnyi mwiza nk'aba ndi kubona. Yego, nuko umuryango wimfashamo nyine muri ubwo buryo yanshiringira avuga ati genda nubishobora uzagira ute uzagira aho ugera, nanjye ndabikunda noneho kurushaho kubona ese numva ari ibintu noneho niba nabikoraga by'imikino numva ari ibintu byo kwishimisha, ntangira kumva ko nimba bandihiriye iryo shuri nimba materiyeri nzibona numva nyine ni ibintu noneho nishimiye cyane, bihinzira bima icyerekezo ndavuga ok iyi ni kariya yanjye ngomba kubikunda kandi ngomba kubikora neza. Urumwe mu bakinnyi bagiriwe icyizere uhamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi, ndetse urumva wafashijwe n'umuryango wawe kugira ngo ushobore kugira kuha imbaraga, wakirwa n'umutoza nawe abigufashamo akuremamo imbaraga, kuri isaha witeguye ute mu ikipe y'igihugu Amavubi? Muri ino saha ubungubu ikintu cyambonye ahangaha ni ugutanga umusaruro, ni ugutanga ibyishimo ku Banyarwanda mfatanyije na bagenzi banjye. Muri kano kanya yaba imyitozo buri kimwe cyose tuba gikora, buri kimwe cyose ku ruhande rwanjye ngo nizeye gutanga imbaraga zanjye izo arizo zose mfite, narangiza ubundi tukagera byibuze ku ntsinzi kuko nicyo nifuza, nicyo numva nkeneye kugira byibuze tugere kure hashoboka kugira ngo n'abanyarwanda batugirire icyizere, bumve ko dushoboye, numve ko natwe hari ibyishimo twabaha. Ok, ikipe y'igihugu y'Amavubi y'abagabo yo ntago yashoboye gutanga ibyishimo ku Banyarwanda kuko yavuye mu rugikubita, ni ukuvuga ngo mwe mwiteguye gutanga ibyishimo aho uri nk'ubungubu muri kambu hamwe n'abandi, icyo kintu mwaba mukiganiraho ku buryo muvuga tuti twebwe turi
intangarugero noneho kurema icyizere mu banyarwanda twebwe nkuko turi hano kandi twaragiriye icyizere icyo twifuza twese uko turi hano ikintu cya mbere ni ugutsinda Abagande tukabera imina tugakomeza nicyo kintu cya mbere cyatuzanye twaje kwitegura gutsinda Abagande rero icyo twebwe twifuza dufatanyije n'imyitozo dukora n'abatoza bacu n'Imana dusenga yego icyo rero twavuga ni uko icyo dushaka ni uko twishima ndetse n'abanyarwanda bakishima rero ndumva wenda ibyo basaza bacu batakoze ntabwo byabaye byiza ariko byibuze twebwe tugerageze tubikore kugira ngo abanyarwanda muri rusange bishime ni iki warema mu bakobwa bagenzi bawe kuri uno saha bafata umupira w'amaguru nk'ibintu bitari ibyabo ariko mpamya ndashidikanya ko nk'umupira ubu ngubu umaze kuba business ndetse akaba ari n'akazi gashobora gukorwa na buri wese ni iki wabagiraho inama cyangwa wabarema mu mutima icyo navuga mbere wenda ababyeyi ntabwo babyumvaga ariko uyu munsi ababyeyi benshi bagenda babyumva ko umupira w'amaguru umukobwa yawe ukina mu bigo bakabyumva ahantu henshi rero umuntu ubikora ntabikore avuga ngo ni ibyo ngo mu kwishimisha uya nabikoreye nk'umwuga kuko amafaranga araboneka nubwo ataba menshi cyane ariko bigenda bitera imbere cyane icyo nababwira ni uko bashyiramo imbaraga kugira ngo byibuze babe benshi babikunda kugira ngo nabo bakinnye ikipe y'igihugu bajye baboneka kandi benshi kandi beza ndumva rero nta gucika intege nta gusubira inyuma ibyo ndumva byabamotiva kugira ngo byibuze bagere ku cyo bifuza yego umwari wa Seduja turagushimiye cyane ku kiganiro ugiranye na Isimbi Sport cyangwa se iSport hari ikindi wakongeraho se ku bakunzi b'umupira w'amaguru cyane cyane abafana b'amavubi y'abagore icyo nabwira abafana nibatugirire icyizere bumve ko natwe dushoboye badushyigikire kandi turashoboye natwe nicyo twifuza kugira ngo twese twishime muri rusange kandi namwe murakoze cyane ok turagushimiye kandi tubifurije kuzagira intsinzi murakoze reka noneho tubagezeho urutonde rw'uko amakipe azahura cyangwa se uko amakipe yatomboranye Guinea Bissau izahura na Benin Guinea izahura na Ghana Burkina Faso izahura na Mali Cote d'Ivoire izahura na Sierra Leone Uganda izahura n'u Rwanda Namibia izahura na Equatorial Guinea Ethiopia izahura na Chad Congo Brazzaville izahura na Tanzania Mozambique izahura na RDC ariyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo